Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe abari mu rusengero mwese ndabasuhuje hanyuma n'abazakurikira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugeze umwanya mwiza w'ijambo ry'Imana Imana impaye ijambo muri Zaburi 23 umurongo wa kane gusa aravuga ngo naho nagira mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe aya ni amagambo ya Dawidi Imana yamuhaye kuvuga kugira ngo azafashe ubugingo bwawe n'ubugingo bwanjye aya ni amagambo akomeye cyane kandi akwiye gufasha umukristo wese mu rugendo tujya mu ijuru aya ni amagambo akomeye yerekana ko hari aho tugera kuko tugasanga ibintu bikomeye ariko tugiye kubona ko hamwe na Yesu nta kibazo gihari rwose dusenga Imana Mwami Yesu iri ni ijambo ryawe Dawidi yarivuze abikwiye ku mutima kandi ari wo mwesipiriye kugira ngo abivuge kandi uzi neza ko hari abantu bazaryumva uyu munsi ndakwigeze kugira ngo rishore imizi mu mitima yacu kandi rigere ku ntego ushaka kuri buri wese uryumva n'abazaryumva nyuma mu izina rya Yesu amen aya magambo ni amagambo yerekana ko Dawidi yagize iyerekwa rikomeye abona ko nubwo aguwe neza abona ko nubwo abona ubuzima buri kugenda neza ariko Imana imwishura ko hari igihe bizabitemeze gutyo iyo hajemo urupfu hakazamo ikibi cyose hakaza ibintu byerekana ko haba hari ikibazo kuko nubwo tuzapfa twese cyangwa se impande kavuga tukazamurwa ariko nta muntu ukunda urupfu hano Dawidi avuga aya magambo yerageza ahantu abona yuko hari igihe azaba yageze mu gihe urupfu rwamusatiriye rwose hari igitabo kimwe nigeze gusoma cyitwa Le mort nous parle cyangwa se ngo abapfuye baratuganiriza ibyo mvuga si ukuvuga ko mbyemera gutyo ariko nagira ngo nsambagwe n'icyo nasomyemo aho ngaho nasomyemo hari uwatanga ubuhamya nge navuga ati ya babonaga ko yapfuye uwo muntu ariko icyo bita letargi cyangwa se aho umuntu agira agasa bakabona ko yapfuye ariko mu by'ukuri burya atapfuye ayo niyo mpamvu tujya tubwira abantu ngo be kujya bashyingura abantu ako kanya mu gihe babonye ko ngo wapfuye ushobora gushyingura umuntu utarapfa burya mubona yapfuye ariko atapfuye ifa gutegereza cyangwa se abaganga bakazemeza neza ko umuntu kuko yapfuye kuko nabo bahamba bakiri bazima bakazukira mu mva nyine bigahita bihwanira ubwo uyu muntu yavuze ko mu gihe abana bako yapfuye abantu bose nyine barize imiryango inshuti bose barize bati umuntu yapfuye we yari mu cyo bita letargi ngo yaragiye agera ahantu abona ubuvumo grotte n'ubuvumo abona ubuvumo noneho ubuvumo ariko imbere ntihabonaga hari mu mwijima mwinshi buriya hari umwijima wicura burindi cyangwa umukara bakarabayonga hari umwijima mwinshi cyane burya hari umwijima uburemereye noneho ngo ubwo buvumo kandi nta handi yagombaga guca ntiyagombaga guca ku mpande z'ubwo buvumo yagombaga guca muri ubwo buvumo kuko niko byari biteganijwe ubwo nyine abantu bakabona ko yapfuye nyine ariko yari muri izo gahunda
yari yari muri zo gahunda none uvuma rero sasa abwinjiramo atangira kugenda kuko yagomba kugenda byanze yukunze kuko ne bavuga nyine ko uko yabisobanuraga yavuga ko ntushobora kugera mu ijuru utangiza aho hantu kuko yabisobanuye noneho ngo aragenda muri ubwo buvuma atangira kugenda ko ageze imbere gatoya yumva ari ibintu biteye ubwoba arimo kumva mu matwi ye ariko atazi ibyo ari byo bigeze aho yumva hari mu zirimo urusaku rw'inyamaswa z'inkazi byanze bivuze ngo n'intare yarimo byanze bikunze ubwo yumva ibintu mbese by'urusaku by'inyamaswa ibintu atazi ibyo ari byo byose bihuma bisakuza bishaka kumucoshomera mbese bishaka kumurya ariko ntibimurye nanone nagira ubwoba ariko nagukomeza kugenda kuko nta kundi yagomba kubigenza yagomba gukomeza akagenda ngukomeza kugenda rero noneho ageze imbere noneho birakara cyane noneho amajwi inyamaswa aba menshi kandi afite imbaraga nyinshi cyane noneho yumva rwose yumva abuze icyo yakora ntiyari gusubira inyuma yagomba gukomeza akagenda ubwo rero Dawidi ahangaha yavuze ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose urumva mbese mu by'ukuri aya magambo mpamvu yabwiye ayo umuntu bavuga ko yapfuye ariko akaza kugaruka nyine ko yabyanditse nyine yagarutse bijya gusa n'ibi ngibi Dawidi yavuze ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu ngo ni nko muri ubwo buvumo nibyo bisokuza birimo n'inyamaswa zirimo z'inkazi ariko atabasha kubona ngo sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe muri bibiliya zindi bavuga ngo kuko uri kumwe nanjye ariko byose ndubareke kimwe noneho Dawidi ahantu arahabona asanga ko hari igihe azagera ahantu hateye ubwoba kandi agomba kumwe n'abyanze bikunze ariko aravuga ati nubwo nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose kuko uri kumwe nanjye kamivuye mu kigero uyu muntu nyine yarakomeje ibyo bihuma ibinyamaswa bisakuza sinzi niba nta n'ibyamwitiriye isoko wenda kumva biri mu bigega bigiye kumurya ariko yageze ahantu mbese byari ibintu biteye ubwoba kandi agomba kugenda kandi hatabona kandi ari muri ubwo buvumo kandi ari wenyine burya namukajyamo hari igihe uzasanga uri wenyine mu rupfu ntawe ujyana n'undi muntu niyo mpamvu ya Yesu mu mukomereho Yesu wenyine niwe mpamvu muri kumwe iyo abantu bagushyinguye bagiye barize nyine bihanaguye baba bati imana imuhe iruhuko ridashira twagukundaga ariko bagataha bose ni uko bababaye Yesu we murakomezanya icyo gikombe Yesu murakomezanya muri ubwo buvumo Yesu murakomezanya muri uwo mwijima Yesu murakomezanya muri ayo majwi ahuma y'inyamaswa Yesu murakomezanya noneho ngo uwo muntu agiye kubona ngo abone akantu gato cyane k'urumuri gatagiye kumurika gato cyane aravuga ati imana ishimwe ati nubwo ndi ahantu haba ariko ntagiye kubona atagira mbese kugira ibyiringiro ko hashobora kuboneka impinduka nziza noneho uko agenda ka kamuri kagenda kiyongera akomeza kugenda kagenda kiyongera kugeza ahantu nyine urumuri rwabaye rwose urufatika kugeza ahantu urumuri rwabaye rwinshi kugeza ahantu agiye kubona ageze mu mucyo noneho witangaza avuye mu buvumo nubanga nubwo duca aho ngaho ariko hari umucyo udutegereje hirya y'ubuvumo nuko rero Dawidi aravuga ati nubwo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose urumva ahangaha ni ibintu navugaho nuvuga ngo kunyura aho ngaho byo ntacyo wabikoraho ntiwabihindura icyo gikombe cy'igicucu cy'urupfu ntabwo wagihindura kuko kirahari ndetse n'iki kibi cyose Dawidi ntabwo yasobanuye ngo ikibi cyose ariko umuntu wapfuye akagaruka mu buzima we yavuze nyine ko yumvaga amajwi y'inyamaswa zihuma z'inkazi n'ibindi biteye ubwoba by'amajwi akomeye cyane yateye ubwoba ariko Dawidi yavuze ngo ikibi cyose sinzatinya n'ikibi cyose we yabyise ikibi cyose bineza ko ari amajwi ubwo ngubwo kuko uri kumwe nanjye uwiteka cyangwa se kuko ndi kumwe nawe ijambo rero aha ngaha
ijambo ahangaha dufitemo umukoro twebwe nk'abantu cyangwa nk'abakijijwe twebwe nk'abakristo cyangwa wowe wumva ijambo ry'Imana umukoro ufite muri iri jambo ntacyo ufite ku gikome k'icyo urupfu ntacyo bagikoraho n'iki kibi cyose ntacyo bagikoraho aho umukoro dufite ngo sinzatinya ikibi cyose kuko uri kumwe nanjye Uwiteka kuko Mana uri kumwe nanjye kuko ndi kumwe nawe Uwiteka sinzatinya kudatinya rero ntabwo bishingiye ko Dawidi yumvaga ari igihangange azangana n'ubwo buvumo agahangana n'uwo mwijima agahangana nawe majwi y'inyamaswa agakubitiza inyamaswa akagira ati no impamvu Dawidi yavuze ngo sinzatinya yarayisobanuye ngo ni uko uri kumwe nanjye cyangwa se ni uko ndi kumwe nawe kuba Uwiteka ari kumwe nawe kuba uri kumwe n'Uwiteka nibyo biguha uburenganzira bwo kuvuga ngo sinzatinya guhagarikiwe n'ingwe aravoma sinzatinya kubera ko Uwiteka azaba ari kumwe nanjye sinzatinya urupfu kuko Uwiteka azaba ari kumwe nanjye sinzatinya aho ngaho hanyurwa umuntu ajya mu ijuru hateye ubwoba kuko Uwiteka azaba ari kumwe nanjye nta mpamvu ko umukristo yatinya urupfu kuko Uwiteka azaba ari kumwe nawe no muri aho hantu mukahanyura na mwembi buri uriya muntu yagendaga muri ibyo ngibyo biteye ubwoba ariko Yesu ari hafi ye amurinze kuko muri ubu buvumo nta muntu uhagwa hateye ubwoba hari ibihuma hari ibisuma hari amajwi yateye ubwoba ariko ntawe upfiramo Uwiteka yarabakurinze akakugeza hirya y'ubuvumo ukagera mu mucyo w'isanzure ukabugeze ahantu ho kunezererwa uyu munsi rero Imana yakunze ngo witinya Amen. Ijambo witinya riboneka inshuro 365 muri Bibiliya. Ni ukuvuga mu yandi magambo buri munsi Imana irakubwira ngo witinya. Buri munsi ufite witinya ubyirwa n'Uwiteka. Uyu munsi ubu ngubu urimo kumva ijambo ry'Imana Imana irakubwiye ngo witinya. Ni ukuvuga ngo buri munsi ufite ijambo witinya uhabwe n'ijambo ry'Imana hano. Nta mpamvu yo gutinya iri jambo ryizanye mu buzima bwacu mu by'ukuri umukristo wese agira ahantu twagiraga no mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu ahantu hateye ubwoba kandi hari n'impamvu umuntu yadavuga nyinshi ubona ashobora kuba arwaye ubu none haje iterambere muri mu buryo bwo kuvura muri medicine bashobora kuvuga ati kanaka mu masaha atatu nako bara precise bagaba ku isaha iniyi ku munota uyu nguyu uyu muntu arabapfuye hari ibyo bayipima akaba ati ku isaha iniyi ku munota uyu nuyu ibipimo byacu bigenda bipima biratwereka ko nibigera hariya umuntu arabapfuye iri jambo ni ryo umuntu kuko bashaka kubishobora kuba bafite ushobora kugira ubushobozi bwo kumva ko babivuze cyangwa se simbizi ntawe ndi muganga ariko ushobora kumenya ko kuri iyo saha biri bube rwose nabwo ntuzatinye kuko Uwiteka azaba ari kumwe nawe kuri iyo saha nyine bari kuvuga hari ibihugu muri iki gihe bigitaga ibihano by'urupfu sinzi ntabwo navuga ngo umukristo ngo yakosa ku buryo bavuga ngo napfe ariko aba n'abaca imanza nabo ni abantu bashobora no kwibeshya umuntu akaba yakatirwa igihano cy'urupfu muri ibyo bihugu bitanga urupfu nta n'icyaha yakoze kimwicisha ariko amategeko basomye bakurikije ingingo bashingiyeho bagasanga uwo muntu agomba kwicwa bakavuga ati umunsi uyu n'uyu kanaka wakoze iki n'iki azicwa amategeko y'igihugu avuga yuko uyu muntu agomba kwicwa kuko urubanza rwamutsinze birashoboka rwose ko wapfa n'umukristo bitewe n'iyenda nuko nabo ni abantu yenda ko banibeshye bagashingira ku ngingo gusa ukabuza umunsi rero uzapfa nabwo ntuzatinye igikombe k'igicucu cy'urupfu kuko Uwiteka azaba ari kumwe nawe noneho rero nigeze kubona akavideo kamwe sinzi abantu bakarancije kuri za social media nyine nakabona berekana abakristo bari bafiteweho imbunda sinshaka kuvuga abaribo n'abantu nyine babicaga kuko ntibashakaga ko abakristo babaho bakomeza gusenga bafatiye imbunda ku bakristo gutya bagiye kurasa ngiye kubona ko umuntu baranabarashe kuko urumva nk'abakristo bari bapfukamye aho ngaho barabwiye ngo ni mupfukame barapfukama abakristo nyine
aho batari abakristo nyine bafatiye imbunda urumva ko abo bari bafukanye abakristo baba ati igihe cyo gupfa kirageze tuzize ko twemera kristo tugiye gupfa isaha irageze iri jambo nabo ni ryabo ngo nubwo nanira mu gikorwa cy'icyo cy'urupfu urupfu rwagusatiriye nabwo ngo ntuzatinye kuko Uwiteka azari kumwe nawe impamvu yo kudatinya ni uko Uwiteka kumwe natwe niyo mpamvu dufite mu by'ukuri yo kuvuga kuko gutinya byashoboka ariko kubera ko Uwiteka ari kumwe nawe ntugomba gutinya nyine niyo mpamvu David yavuze ngo sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe naho nanira mu gikombe cy'icyo cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose cyambaho kuko ndi kumwe nawe uyu munsi mu buzima bwacu bwa buri munsi hari ibintu byinshi bidutera ubwoba nk'abasenga hari gira mu buzima ukagira ibintu bihungabanya bisa nk'ibikunyeganyiza nako bikunyeganyiza mu buzima uri gucamo ibintu abantu babona ko biteye ubwoba kuko nawe ukabona ko biteye ubwoba ariko duhaye ijambo ngo ntuzatinye ikibi cyose kuko Uwiteka ari kumwe nawe mu yandi magambo ni ijambo ryo gukomeza mwene data hari ibyagutera ubwoba ntibibuze koko hari ibintu byerekana ko uri muri danger de mort hari ibintu byerekana ko uri mu kaga cyangwa se ubuzima bwawe bugenamiwe cyangwa se kugeza ahantu hateye ubwoba no gupfa uko bishoboka rwose cyangwa se kuba afite n'ibindi bikomeye cyane byo gucamo uyu munsi biteye ubwoba ikibi cyose urumva ngo ntutinye Imana yavuze ngo ntutinye impamvu ni iyihe ko udatinya ni uko Uwiteka ari kumwe nawe mwene data Uwiteka ari kumwe nawe witinya Uwiteka yakuvana aho hantu hari abo bataye mu itanwa ry'umuriro baravuze bati Uwiteka ashobora kudutabara rwose ariko nubwo atadutabara ntabwo twipfukamira ikigirwamana cyawe Nebukadineza ntabwo turi bubyemere rwose babatambo babatayemo Yesu abasangamo abarinda gushya uwo mwami ahubwo abona bari batatu babona abona none na Yesu umwana w'Imana ari kuri n'abo bantu uri satura kandi mashaki na bedena ubwo ndi kuvuga bavamo ari bazima nta uno umusatsi wabo nta kabazo k'umuriro kajeho rwose Uwiteka ashobora kurinda mu itanura ry'umuriro Uwiteka ashobora kurinda mu rwobo rw'intare Uwiteka ashobora kurinda urupfu warugezemo cyangwa se warusatiriye cyangwa se rwagusatiriye Uwiteka yagutabara mu bikomeye n'urupfu yarukuvanaho rwose rwaje ntutinye ikibi cyose kuko Uwiteka ari kumwe nawe iyo gore y'ibanga ni ukudatinya ariko dushingiye ko Uwiteka ari kumwe natwe Uwiteka ari kumwe nawe mwene data urumva uri kumwe n'Uwiteka urumva uhabwa n'umutima wawe ko Uwiteka atari kure yawe dusabe ngo Uwiteka abe hafi yacu ndetse Yesu atubemo ye kuba hafi yacu gusa ahubwo atubemo abe muri twebwe bityo bizaturinda ubwoba kudatinya nyine ntabwo biva muri twebwe ahubwo kudatinya biva kufite ubushobozi nyine bwo kudutinyura ari we Yesu tujye gusenga Imana Mwami Yesu iri jambo mvuze ndihawe nawe abagomba kuryumva simbazi bose bari imbere yanjye ndababona ariko hari n'abandi ntazi bazaryumva ndakwize kugira ngo iri jambo uriherekeze abafite impamvu zo gutinya ziveho mu izina rya Yesu kuko usezeranije yuko uzaba uri kumwe nabo be gutinya tubonye ko iri jambo witinye riboneka inshuro 335 zingana n'iminsi y'umwaka wose byerekana ko buri munsi wose buri wese afite impamvu yo kudatinya kuko umuha iryo jambo ndakunyuze kugira ngo abari mu guca mu bintu bikomeye abari guca mu buzima bukomeye abari muri danger de mort abari mu gucaha abarupfu rwasatiriye abafite ibibazo bikomeye cyane biteye ubwoba abo ngabo mwami ndabakweretse bose muri aka kanya ngo uboneke hafi yabo ndetse uboneke muri bo ubarinde ikibi cyose babitambukemo batambuke babicemo bagere hakurya ari bazima babitambuke babicemo nta kibi batwaye Mwami Yesu uvane ikintu cyose cyahungabanya ubugingo n'umutekano wa buri wese ugukunda umvuga ijambo ryawe mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen
Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si